ikose mu gihe igihugu kidukunda reka mbatemos reka mbabwire ubu ndahagurutse mwabantu umwe mubarizwa ku mbuga nkoranyambaga ndavuga social media kureba hirya reba hano uri kubwira abari bari muri stade na ndabwira abari bari muri stade by'umwihariko bakorera ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko abafite ama YouTube channel abafite Twitter abafite ama Instagram bazi uko bakurikiranwa n'abantu benshi abafite Twitter ntagira Instagram ngo YouTube ngira ndagira ngo mbabwire ngo nimba mudashobora kuvuga ibyubaka igihugu mucicike na none se nago hari igihe abantu bagira ibintu by'amabrake cyangwa gukomana tu mu bintu byo mu mihanda none se mwa showbiz ni iki bro showbiz showbiz ni showbiz ariko iyo showbiz hajemo ibindi bintu ibihese ese kuki muyiza mu murashaka hiki nimba uziko showbiz igomba kukubabaza bakuvuze ntago njyewe ntago njye kumbabaza ntago njye ari kibazo none ariko hari ibindi bintu imaze iminsi ndi kumva ntibikize ibindi bintu maze iminsi ndi kumva ariko burya buri muntu abafite ukuri kwe cyangwa se nibimubabaza ariko ikize ariko please umva mwagirwa besha kumva nijya kutubwira gukuru tuzajya tuvuga n'ibiki byose tuzi neza aho uburenganzira bw'umuntu bugarukiye niho bw'undi butangirira oya shaka mbabwire rero mujye muza muri social media tubakome mubamwizanye uzajya ibya arakazwa nabyo azajya areka kwizaba none se ubundi kuki hari abantu tutajya tuvuga bari muri batari muri imihanda nuko nyine badari mwebwe rero muraza mukishyanutsa mukaza muri iyi mihanda tuzajya tubavuga tumva ibyo ngibyo bihagije tujye kwa Rwema nuko Rwema katwicara Rwema ariko sindi mutemerewe itaka kuko jyewe Rwema mpabona nta kintu ntwaye muri iyi mihanda mpamara ari umusaza bimeze nk'aho byacanze ariko ugasanga ibintu byiwe ntacyo bitwaye nta kintu biri buze kuza guhungabanyaho nta nicyo kibiri bitwaye nta umva nta n'umusaruro urimo njyewe impamvu hari ijambo yigeze kuvuga aravuga sinzi ijambo yigeze kuvuga umva rirambabaje ariko ntari twinjire mu kibazo cya Rwema uko giteye ubwo nakoreraga kuri YouTube channel imwe muri iyi mihanda ndabyibuka ari habaye umunsi w'abantu ba ngo ibintu bijyanye na Binance namusanze kuri hoteli yitwa Great mu Kiyovu dukorana ikiganiro tumaze gukora ikiganiro avuga yuko afite icyitwa 1GB 1GB ni umuntu wese ubwo wazanaga miliyoni imwe bakakwandika bakagushyira muri groupe ya WhatsApp iyo groupe wayijyamo ukabura umwe mu bantu bashoye amafaranga muri iyo 1GB icyo gihe twakoze ikiganiro kirihera twakoze ikiganiro Rwema ubwe ku gitike avuga yuko umuntu wese ushaka gutanga ayo mafaranga agomba kuyatanga umukobwa w'inshuti yanjye utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ansaba nimero za Rwema nubwo abantu nabonye babigize ibintu byinshi reka mbabwire nimwicare kuri Isiba FM uhamagara abaturanyi mubabwire muze mwumve barababeshya ibintu nabonye bandika ngo miliyoni 200 oya Rwema afungiye miliyoni 21 ubwo ni 2021 by'amafaranga y'amanyamerika byagenze gute rero Zituranguze kuko ikigenzi mwumve ko ni n'umugabo wigeze kuzana imodoka hano mu gihugu igatwika n'ejo bari bari kwigendamo ifite na firigo bande bande ejo nabwo yari iri gukoreshwa ubwo bari bamugemuriye oya good noneho niwe muntu wazanye imodoka agatwika abantu bakorayeho amafaranga we nuko ariko icyo nkundira abantu bo muri iyi mihanda mugiye kwicara ibintu muvuga ibintu abantu bose bari kuvuga ubona kuri ino mihanda sibyo reka mbihera ukuri kubera yuko kugufungwa kwa Rwema mu gufungwa kwe yazize amafaranga y'umukobwa w'inshuti yanjye utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari mu Rwanda byagenze umukobwa ni inshuti yawe ni inshuti yanjye kankomeze numve ko nta bufatanya cyangwa buri bube burimo komeza wumve ngenda bibasobanurira inshuti ya M ni inshuti yawe uwo mukobwa ni inshuti yanjye kuva ryari
kuva yabona icyo kiganiro cyasohotse ryari cyasohotse umwaka ushize mu kwezi nko kwa gatatu mwahise mushuti uwo mukobwa ansabye nimero ya Rwema amaze kuyinsaba Rwema ndayimuha kuko Rwema yari yaje ari kuvuga ngo afite company ya 1GB urabyibuka ko ne kuri Twitter abantu bigize kubivugaho mutandukanye bataza kugira ngo ni Rwema Dennis ni Rwema solution ni Rwema solution so hagari Rwema Dennis ni Rwema solution ibitaramo noneho urabona iyo umuntu aje kuri izimbuga zacu akavuga ati ngiye mfite ibi bikorwa uri kurwumva kukubyumva abantu barabyumva ntihaburamo abantu baza gukora iki baza kugana ibicuruzwa ucuruza umukobwa arambira ati wampaye nimero ya Rwema uwo mukobwa tumaze gukora ikiganiro umukobwa arambira ati nta kibazo nimero ndayimuha mu kuyimuha dore n'uwo nguwo ubona mereze mu kuyimuha Rwema bajya mu bijyanye na business umukobwa arabanza atanga igihumbi cy'idolari ari kubyumva aho ngaho yahinduye ikintu kijyanye na nimero bundi bushya kubera yuko iyo yandikiragaho Rwema ntiya musubizaga uwahinduye nimero ninde umukobwa kuko Rwema we yari yaranze kumusubiza kandi yamuhaye amazi kumumufungoto yego mbega icara nkubwira iyo nkuru umukobwa yabonye icyo kiganiro ansaba nimero ya Rwema uri kubyumva amaze kuyinsaba ndayimuha arambwira ati nabonye ikiganiro wakoranye na Rwema erega nago ati Rwema ma nimero ye numve nimba ibyo bintu byakunda nanjye mbe nabasha gushora mo imigabane yego ndayimuha nyimuhaye ubwo ibyaje gukurikiraho nyuma yavuganye na Rwema ibyaje gukurikira nyuma ngiyewe simbizi hanyuma aya mafaranga uyu mukobwa niwe wayamuhaye niwe wayamwihereye yayamuhaye bafitanye inyandiko inyandiko zirahari hanyuma bumvikanaga ko bazishyura na gute bo bumvi ubwa mbere bumvikanye nk'abantu we na Rwema nk'umuntu ushoye amafaranga muri cya kikorwa cya Binance cyangwa se bya bintu yavugaga bya 1GB kumwe nk'ubu ngiye nkazana company nkavuga ngo iyi company ko hari abantu bakorera amafaranga uri kubyumva bicaye mu rugo rwabo ariko aya mafaranga bashoye nk'ubu nk'urugero nk'umuntu akaza agashora imigabane muri iyi radio sibyo amafaranga rero buri kwezi iyi radio yinjije byibura bakagira pourcentage bamuhaho uri kumva ko amafaranga wari kumukorera yicaye uri kubyumva ari byo Rwema rero yakoze iki yavugaga ati wowe urazana amafaranga muri company aya mafaranga azajya gukorera wowe wicaye muri make yunguke yunguke umukobwa arayamo abona bya bintu birimo biragenda bitinda Rwema ntari gukora icyo bumvikanye byagenze gute rero umwana w'umukobwa yabwiye Rwema aramubwira ati nyamara Rwema njyewe ndabona ya business twavuze itari gukunda itari gushoboka ese wareka noneho aya mafaranga naguhaye tugakora business ijyanye n'ibintu bitaba hano mu Rwanda Rwema ati nta kibazo kuko nanjye nkora business umwana w'umukobwa amuhereza amafaranga ibihumbi 21 aramubwira ati aya mafaranga nyafashe muri banke muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko njye banke kubera ko mbishyura neza wenda hari andi mafaranga njya mfata bakayampa bangirira icyizere iyo mbasabye n'amafaranga kuri telefone ayo ariyo yose barayama nabasaba 10,000 nabasaba 20,000 nabasaba 50,000 by'amadolari barabima kuko njyewe mbishyura neza cyane umwana w'umukobwa yereka Rwema aramubwira ati mfashe inguzanyo muri banki 21,000,000 by'amafaranga y'amanyamerika ubwo ni miliyoni 22 yego hafi n'eshatu Rwema amafaranga abarayafashe
umwana w'umukobwa bayikojeje ahamagaye umuntu w'umushinwa bari bagiye gukora iki rero hey aho je mwumva ubugambanyi cyangwa ubugome n'ubuhema abantu bamwe babafite muri imihanda ikintu bari bagiye gukora umwana w'umukobwa aramubwiye ati mu Rwanda ndabona hari kuza iterambere rigiye ritandukanye nanjye ndashaka kuzana iterambere ryanjye mu gihugu cyanjye nkomoka mu cy'u Rwanda yes ajya mu Bushinwa asha uwo mukobwa yego bemeranyijwe na Rwema ko bagiye gukora icyitwa kaosh ariko itagombera abanamba atari byabi nibyo kuvuga ngo aba harimo abanamba wenda harimo umuntu uri buze gukoresha za mashini mbega ya yindi yozi modoka kana ihanaguro direct akoka uwo mwana w'umukobwa babyumvikana na Rwema bumvikana n'igihe umwana w'umukobwa ashaka umuntu mu Bushinwa ugomba kubazanira izo mashini n'umuntu ugomba kwestara izo mashini Rwema nkaho yakoze ibyo yumvikanye na wa mwana w'umukobwa atangira kubyanga Rwema umwana w'umukobwa mwandikira ku munsi wa mbere amwandikira ku munsi wa kabiri amwandikira ku munsi wa gatatu none se nimba yaramustressaga nago yaramustressaga bari bihaye igihe nimba umuntu yari afite amafaranga uri kubyumva jeha nago uwo muntu yari ari gustress undo ahubwo uwo muntu yari ari gukora iki yari arimo amubwira ati se ko naguhaye amafaranga nkaba niteguye no kukoherereza ndi kandi uvuga yuko ufite nawe amafaranga aya mafaranga bizagenda gu ari ku mwana w'umukobwa nyuma Rwema hari amafaranga ageze kuri miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda yaje guhabwa na babantu ba miliyoni Rwema nyuma arabitakana avuga yuko bari barimo biyandikisha atari amafaranga yo kwinjira muri business ari ku mwana w'umukobwa we kubera ko yarafite ibyangombwa afite uburyo agiye ahereza amafaranga Rwema afite n'uburyo bagiye bavugana Rwema yanga kumva wa mwana w'umukobwa kugeza ubwo umwana w'umukobwa aturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aramanuka aza mu Rwanda aribwo yaje gutanga ikirego byagenze gute umwana w'umukobwa ageze i Kigali Umwana w'umukobwa ageze i Kigali amaze kugera i Kigali wumve ko uwo mwana yahaye amafaranga Rwema atanamuze batarabona na face to face jiha baba we mbega yaramwizeye amuhuza n'umuntu ugomba kuzana iyo mashini izo mashini bagomba gukoramo ikinamba uri kumva cyari ikinamba cyari gutanga abakozi kuri bamwe cyari ikinamba kigezweho cyari ikinamba kigiye gutanga service ndetse no kuzamura iterambere ry'igihugu no gutanga imisoro Rwema amafaranga umwana w'umukobwa kigera i Kigali nta kindi yakoze ese yitabaza urwego rw'igihugu aho Rwema si yari amafaranga yaguze muri ya modoka buretse ayo buretse ariko inkuru Urwema bya ibya Rwema bifita iby'abandi babagera ngo miliyoni naga ari miliyoni 200 ni miliyoni 21 ni miliyoni 21 Rwema akurikiranweho naga ari miliyoni 200 simbi kweretse se yego umwana w'umukobwa ikintu cyamuteyaga ndaravuze ati ngiye nago nari gufungisha Rwema ati nanjye singi wamufungishije yafungishijwe n'ubuhemu yankoreye rwose ati sinigeze nifuza n'umunsi numwe yuko uyu mugabo afungwa ikintu cyane yumujinya nuko naramwandikiye umunsi wa kuva mu kwezi kwa gatatu kugera muri uku kwezi k'uyu mwaka aje i Kigali hafi umwaka n'amezi angahe arashize umwaka n'amezi atanu Rwema yaranze gusubiza uwo mwana jeha kandi yaramuhaye amafaranga yiwe amafaranga arayamuhaye uko umuntu bumvikanye agomba kuyamusubiza nta na kimwe arayakora ubwo yabonye Rwema akirirwa azenguruka ama YouTube avuga ukuntu ari boss komeza banza wumve
Mwana w'umukobwa yabonye yuko nyine iyo business tari buze gukora. Yego. Bwa mbere yabonye yuko iyo business yuko bagiye gukora amafaranga ari abantu benshi tari bukundira ambwa ati noneho reka tuve mu bya benshi. Dukorane. Nge nawe dukorane. Yego. Senti ndi nazo. Muri Amerika nawe urahari muri Amerika baranyizera umwana w'umukobwa arakoze kugeza ubwo yishye bya 2021 bamutwaye bamugurije muri Amerika. Okay, muri make aho yaje kuyashyira nta nyungu arimo ageze ku rwego rw'uko banke yaragiye kwiguza miliyoni 70 ngo zise zibe miliyoni 91 zi supporting zazindi yatanze noneho business ibe yajya imbere ibe yakorwa. Uwitwa Rwema kuva mu kwezi kwa gatatu kwa 2023 kugeza mu kwezi kwa karindwi ku itariki muzi Rwema ateriweho muri yombi njyewe nabimenye mwijoro ndumva bagiye kumaramo iminsi igeze kuri 5 yashize ejo ubu dosiye deja yoherejwe mu bujinjacyaha uyu munsi se yafashwe tariki zingahe yafashwe ku cyumweru ejo hoye wikindi cyashize icyumweru kirashize ari muri brigade afungiye kuri gereza afungiye kuri station ya Libu ya hehe ya Kimihururu byagenze gute rero umwana w'umukobwa akizera ngo ati Rwema ndashaka amafaranga yanjye ati buretse abibwira Rwema Rwema kanga Rwema ageze aho agomba kugera nibwo yemeye guhereza umwana w'umukobwa ingwate zirimo ibibanza niriya modoka se zirimo ni modoka mu gihe kingana n'amezi 6 kugira ngo abane kumwishura umwana w'umukobwa aramubwira ati ngiye ibyo ngibyo nkubwije ukuri simbishaka imodoka nimba ari yawe niba ari yawe yigurishe unyishure miliyoni zanje 21 nagiye nkwandikira ndakubwira ngo ndashaka amafaranga undi aramubwira ati ubu tuvugana ubu nonaha nyishura amafaranga yanjye ubu nta modoka nta nyungu nshaka igihe nabikubwire narabikubwiye wanze kubyumva ariko 2021 by'idolari ko imyaka yagiye ishira byagiye byiyongera warayabitse ni wampaye ibyo nashakaga uremera dusinye imodoka nyitware cyangwa se uyigurisha unyishyure 2021 Rwema ati iyi ngwate ndayiguha mu gihe kingana n'amezi 6 umwana w'umukobwa aravuga ati amezi 6 narayaguhaye nyikiri muri Amerika reba itike nkoresheje nza kukureba reba iyo nzakoresha nsubirayo ndavaha umaye amafaranga yanjye yaje kuyamuha se Rwema yaje kuyamwima birangira urwego umwana w'umukobwa yitabaje inzego zibishinzwe ariko bikavugwa ko hari amafaranga angana na miliyoni 60 Rwema yanyereje z'abantu bagiye binjira muri iyo kampani ye ya kampani yashore nunguke yashore nunguke amafaranga ageze kuri miliyoni 60 ntago leta bano bantu bishyura bakoresha amafaranga babaca abahe n'uyu muntu baza gushora amafaranga uri kumva noneho bakaza kwishyuza bakabaha amafaranga ntibabaha inyungu z'ayo mafaranga bo bari kuvuga ati twebwe nta nyungu dukeneye impamvu nta nyungu nuko kubahereza amafaranga bashoye gusa inyungu ntibayibaye bivuze iki rero ubwo rero kuvuga ngo aba bantu bacuruza amafaranga bakabaciye ariko uyu mwana w'umukobwa we nyine yagezeho yumvikana aramubwira ati njyewe ndabona bya bintu byawe byo kunguka bidari reka njye dukore business ya babiri yego wowe urabura uri i Kigali njye ndi hano wowe ukore
tubone inyungu tubone inyungu Rwema aranga Rwema afata ya amafaranga ajyana muri business ze izo ngizo nyine zo kugura amamodoka kugura ibibanza ibikini bikiriho umwana w'umukobwa biramurakaza ajya kumurega ajya kumurega none abantu bakurikiranye kujya kumurega ni icyaha kugira ngo abone ubutabera rero hari abantu bari kuvuga ibintu niba ibi bintu abantu bari kubabwira ku mbuga nkoranyambaga ntabyo bazi nta kintu niki na kimwe ubereye ku cyamu na kuko na Rwema mfite audio ye ikiganiro kiri hano azda mu kiganiro twakoranye icyo gihe aravuga ngo Emmy aha kuri 3D wakoraga wahakuye nahakuye umukiriye baragenda bakarya amafaranga abandi bakabakiruka baza babwirabwira ku bantu njye cyo nicyo kibazo mfite mwigiza besikoro ku ngufu mukagenda mu modoka mutabashe kwigura kubi mwarasiguze mu bwesikoro uwo rero icyo nicyo Rwema akurikiranweho none ibaze ukuntu umuntu aba yarakwizeye ariko we umuntu akabana muri abantu batanje muri abantu baserie kumbi mufite ububobo bubari mu mutwe cye bino bintu mujye mumbabara ntabwo ngo mba ngomba kubirespectiga ni gute umuntu aguhereza amafaranga mukuri mubwire ati ntabyo shoboye cyangwa ntabwo bihari abimenye anabyumva nabyubahirize ku buryo aje naje bundi atazagira gute atazakwikoma hakose mwebwe iyo imitima iteye mutekereza oya ari abantu bigize abahemu ariko bakonje kandi wasangaga umugabo nkuriya numvise usi ibintu by'amategeko koko azi kuganiriza abantu ibyaha none ni wari uri kubikora none si yo bitashe cyamana nyagasana uyu mu pasteli uyu mukobwa se biri ubari naha arahare umva ribu nihutisha ibintu Rwema yishyura udufaranga tw'abandi kabareye batamufunga bakabaha ikintu kijyanye na mediation kuri ibi ngibi mediation iremewe umwana w'umukobwa aramubwira ati amezi atandatu yeretse amezi atandatu se yiki yeretse ribu arababwira ati ngewe uyu muntu twavuganye igihe kinini yageze aranamboroka iyo aza kuba ari umuntu ukeneye ibiganiro ntago aba yaranze kujya nsubiza ikigaragara yaravurutse kubigira ngo arye amafaranga ahubwo azongera n'abashuke uri kubyumva Rwema uriya mugabo nabonye uvuga kandi barwubika ngo hende babarwuburangizo nabonye avuga yitonze ngo jyewe rero abi ameze jyewe rero mwana kenyumirwa buno bucakuramo mufite ahantu mu bukura men eyi gute se umuntu afite amafaranga yaramuvunnye araje ngo mukore mwiteze imbere nawe ubwo ari kugufasha wowe Rwema kuko namwe neza yuko aya mafaranga iyo uba warayakoresheje neza ukwiye kureba ibyo mwumvikanye mwari kugira gute kubona inyungu ubona business bimaze kugera kure ariko siragera kure n'iso ndasanye mwakweduye ukagira ngo ntagakingirizo abana bagiye kubanga mu mupira muri carega mugakwedura inda hejuru y'amafaranga y'abandi kandi sha abantu mutazi no gukora amafaranga mutarya amafaranga bavunye musanga ibifu byanyu byarakwedutse kubera iki ntabwo mwavunitse ntabwo muzi imvune zo kugira ngo umuntu abone amafaranga mwaragize mugahemukira umuntu ubera kukajya miliyoni 20 na eyi sha none uwo mwana w'umukobwa yaranabimweretse aramubwira ngo dore ngaya ni amafaranga mfashe nk'inguzanyo arabimweretse ibaze ukuntu yanabimweretse ntabigendere kure ngo abyirinde ahubwo akarushaho kujya kurya umuntu gusa mu buryo nka buriya cyo kora mureke mbabwire kandi uriya ajya yigisha ijambo ry'imana maze nimutanga no kubwiriza inkozi z'ibi ngaho nyumvi oya genda Emmy mbabarira rwose mbabarira pe ubusore uriya mugabo yihuye cyokora mana ngiye mbabona nta kintu ntwaye muri iyi mihanda ntacyo yishe nta n'icyo akijije araho tu sha nuko rero uwo mwana w'umukobwa nibyo byamubayeho genda babaye nibyo nyine we yamweretse we yaramubwiye ati ngiyewe reka nzana amafaranga ati ngiye gufata izindi miliyoni 70 zibe miliyoni 91 bamaze kuvugana n'umuntu wo mu Bushinwa none uyu muntu wo mu Bushinwa barazana imashini ahantu tuzakorera haraba habonetse barazana imashini nibamara kuzizana bazestare none ukurikirane business kumbo yarafite target kumbo yarafite akavuga ngo nabo uyu muntu ngomba guhobagiza reka dushimire ribu yamufashije kuko Rwema rwose we
kuki mwigize rero abantu muri kuvuga ngo kubera ikigo abantu bo muri social media bari kubirukana cyane reka da uzinjira umuntu wowe mama yanjye kandi sha dufite abantu baba bifuza gukora ama business eh abantu bagatinya muri gutuma mubirukana bagatinya bagatinyamo bakikanga dufite abantu ubu kugezana n'izi saha baba diaspora banze gushinga amafaranga mu bikorwa hano mu Rwanda byari inyungu cyangwa bishobora no guteza societe muri rusange imbere ugasanga barabifashe kubera iki n'izi nturi zaba pasteri zirirwa zigenda zibebera zibudufaranga zidyo dufaranga zidyo yabura mugabo naramurera gavuga ariko cyewe buriya ntago urabizi nta muntu ngegerana nawe ikibazo muri iriya mihanda kuri biriya bintu by'ibiganiro byabo kuko baravuga nanjye ngagenda nkavuga pe urumva kuko man aba bantu barakabya n'ukuri ku Imana umuntu aguhaye amafaranga ngo mukore mwiteze imbere wowe nawe urahagaze ugiye kuyashora mu bintu byawe mu byukuri koko urumva kundi yabitekereza si hari undi munyamakuru nzi wa hano hano bahaye amafaranga bagurira ibanza akajya kwiyororera inkoko n'inkwavu oh yes bagurira ibibanza eh eh na jewe abantu hano hanze abantu basigaye baratinye bahemukira abandi kandi sha abantu baba bafite gahunda ugase ndi kuvuga aba bantu baba bari hanze baba bafite gahunda yo gushimira mu Rwanda hari umukiri ubaho akavuga ati rero njyewe sinashobora bino bintu kubijyamo sinkunda hano hari abantu benshi sinkunda icyo kurusha gukora dukora business akaba yakwegera ngo muyikore akaguha amafaranga yamara kuyagurwa kuri telefone mwana ibi bintu mwagiye mubireka ko ngayo ngo ukoreye ko nta kintu kimwe bizabagira Rwema rero nyagasana korohereze wumvikane uwo muntu birangira umuha amafaranga ye ari kugera ku butakura ubu nzareba ibintu uzageza kuvuga bara ubwo uzavuga muzaza muvuga ko babarenganyije nimba aya mafaranga warayari rwe yatange aratwumva se kandi sha bagenda bafite amabondo agwa ku birenge biri n'ifaranga di ayo nguko rero Rwema none nguwo Rwema aburimo abantu umeze rero nka Rwema mwitonde bino biri mu byitonde aha mu byitondere kuko namwe hari abantu mudukurikiye rero hari utuntu tw'udusoresore twigi muri iminsi ntidushaka gukora no muri data none mwaraharetse mwirirwa kuri mashini muri gusikaminga abantu dore ikiganiro do mwambwe ubu nibyo narindi guhira umunsi babafashe buretse dore ngiki kiganiro mise nyibona kimaze umwaka umwe aho umwana w'umukobwa yabonye iyo nimero dore ngiki ni mwebwe mubasa na mwabanyamakuru umwe nange ibiganiro kuri YouTube dore ngiki rwose Rwema koko umuntu twubahaga hano mu gihugu akavuga ngo niwe ufite imodoka ya danje mu buzima Yesu we ariko rwe ndakubonye ntumbonye mukirwa muhemuka oya muri iyi mihanda abantu mumenye namwe rubaho ariko reka babwire nimba uzi kubona impumbi yawe ukayirya utuje menya kuri utakure umujura w'ingagari yego kubera yuko iminsi 40 bibaze umunsi byakuzurije uzameneka eh wumvaga ko Rwema se bamufata kandi sha Rwema yashakaga abantu bafunze ego muretsega erega urahagurutse nahaguruka ibi bintu uko bikabije muri iyi mihanda duhora tubivuga mukatangira kuvuga ngo mana nyagasani ngo tubashyira hanze n'ibiki byose ubu koko Rwema bari mu biki Rwema twubahaga hano mu mihanda ariko muzi imodoka afite mwabantu mwe mudukurikiye ni imodoka ya danje hano mu gihugu ngira ngo nta n'umuntu uyifite Rwema afite imodoka ya danje si tumaze kumana sana umuzikura tukwirwa mwiba abantu babandi baba baragiye gutunara bakorera amafaranga mwarangiza ngo mugiye gukora business kandi bakayiguha ngo bakwizere ukagenda ukayirya cyokora reka nkubwize ukuri bantu mumeze nka Rwema namwe twumvikane mwebwe muri kumva ino radiyo njyewe ujya nseta none se sibyo ubu ngiye nta mikino ku mafaranga y'umuntu amafaranga aravuna we ukafata cyakora mu buzima ibi bikampani rero leta nayo iraza ikabaha ibi bikampani nabyo leta baraza leta ikabaha ibyangombwa oya barabisobanuye baraza bakerekana ko hari iyindi business bafite
No no bamara kwerekana ko hari indi business bafite. Bande se babisobanuye? Abo bantu. Bande? Nyine muri nose muri rwango mwarabisobanuye. Na RDB ariko ariko sha iki gihugu ni kirini ku buryo kingana gute kigana sana tani cya Tanzania ni kirini ku buryo bigana gute ku buryo abakozi abantu bari hano mu gihugu badashobora kumenya ngo uyu muntu akora ibiki mbese turi benshi cyane ntago babagerwaho wow huh. Ariko RDB ni ibitero akoze bitera wowe jihadi ni uretse niba usabye cyangombwa cyo gushinga radio niba usabye cyangombwa cyo gufungura radio ukaza ugashinga televiziyo none se bwira yuko ababishinzwe bataza gusura bataje gusura batanarebye niba bujuje ibisabwa hari abaza rero bakabireka ye abo nabo rero niba harabayeho gusura iki kigo cy'abantu nabo mubarebe kuko barakabije RDB hari abantu muhi byangombwa rwose mugakabya abazeje ngayo nguko rero ibyo nibyo Rwema akurikiranyeho nabonye bavuga ngo miliyoni arekareka ni ize 20 ubu ngubu uyu mwana w'umukobwa yishajije bakamubaza ati se inyungu ukeneye indishyi yakababara kubera ko amafaranga ye ntabwo abantu nk'aba babakire babakeneye inyungu ibaze we yaramweretse aramubwira ati rero nimba iyi business ndabona ari sawa dore reka nsabe inguzanyo muri bank ngiye hano baranyemerera barayama no kuri telefone niriwe nandika kubera ko mfite utuzi twinshi kandi tumereza amafaranga hano reka umwana w'umukobwa yemeye gukora utuzi dutatu nyine kugira ngo arebe ko hari icyo yagera rero ayagejeje kwa Rwema iryo joro yariye ubugari n'inyama n'agafiriti n'agasombe asohokana na madamu faranga nyine bararya gutyo nuko bimeze